Dukunda umwami Eric ni wo mu murenge wa Gashora umudugudu wa Kagomasi akagari ka Kagomasi. Afite imyaka 31, amaze imyaka 5 mu buhinzi, ahinga ibihingwa bitandukanye, ibitunguru, inyanya, imiteja ndetse n'ibindi. Ibyo yakuyemo ni inzu, ikibanza ndetse avuga ko umutungo we wose ugera kuri 1,800,000. Umwanya niwe tukamumenyaho byinshi. Yes, reka tubahe ikaze mu kiganiro cyacu. Ikiganiro cyacu ni Zahabu ya twese nk'uko mukomeje kugenda mu byumva. Tumekomeje n'ikiganiro cyacu aho n'ubukuru ubu ngubu n'ubundi turi mu karere ka Bugesera. Turi mu karere ka Bugesera, turi mu murenge wa Gashora n'ubundi. Tugiye kuganira n'umusore ukora ubuhinzi bugiye butandukanye nk'uko mukomeje kugenda amubyumva. Uyu musore ahinga ibitunguru, inyanya, imiteja ndetse n'ibindi. Yewe turaza gukomeza kutugenda tuganira nawe, araza kutubwira byinshi yakuye muri ubu buhinzi bwe ndetse aza no kutubwira ibyo ateganya kugeraho muri rusange. Ese umusaruro abona urangana iki, yakuyemo iki? Ibyo byose ni nk'uko mumaze kubimenyera mu marushanwa yacu, turagenda tubimenya, tumenye akantu ku kandi. Reka rero noneho mbanze nanone nkwibutse abafatanyabikorwa tuba turi kumwe muri iki kiganiro. Inside Magazine ifatanyije na BTN TV nibo bavuga bati nkatwe media houses, reka tubanze twegere Abanyarwanda, tubereke ko urubyiruko rw'Abanyarwanda rukaze, tubereke ko urubyiruko rw'Abanyarwanda ruhari mu buhinzi. Ariko noneho dushimira cyane Intara y'Uburasirazuba yafashe iya mbere ikavuga iti reka duteze imbere urubyiruko rwacu, duteze imbere urubyiruko rw'Abanyarwanda, tugaragaze ko koko nabo bashoboye ubuhinzi muri rusange. Rero reka noneho nkubwire ni tuba turi kumwe kandi na RIAF. RIAF ni ihuriro ry'urubyiruko rukora ubuhinzi mu Rwanda. Reka nkubwire ngo niba ushaka kubujyanama gana RIAF, kubera ko RIAF buriya niba uri urubyiruko ukaba ushaka gukora ubuhinzi, wakora ibishoboka byose kugira ngo nawe ubwawe ubashe kumva ko wagira. Muze kuyaganira urusaku kubera ko turi mu mirima, burya ba nyiri umurima baba bagomba kwitaba amatelefoni, ariko baze kudufasha bave kuri telefoni. Reka rero nkubwire ngo muri kano kanya kandi tuba turi kumwe n'abantu bagiye batandukanye. Turi kumwe na Magaze Sport Class. Magaze Sport Class niyo magaze ishobora kugwa ibikoresho bya siporo. Waba uri nka Yusuf rwose ukagaragaza ibizigira byawe, bakwambitse utujezi twiza cyane ndetse n'udusipresse tumeze fresh. Rero nakubwira ngo niba ushaka kugira ngo ubagereho gana Magaze Sport Class, ubundi nawe ukore siporo umerewe neza cyane. Tuba turi kumwe na World Reef ndetse na snacks za Didos. Snacks za Didos nizo snacks nziza cyane ushobora gukoresha, kandi nkubwira ngo izo snacks waba uri mu murima, waba uri umushoferi, waba uri umwana ugiye ku ishuri, waba urinde, koresha snacks za Didos, ubundi nawe ubwawe ubasha kuguka byinshi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Musore nyegera hano tuganire, kubera ko ubungubu none muri kano kanya tugiye kuganira ku buhinzi bwawe muri rusange. Abantu benshi ntabwo bari bazi uwuriwe, ariko tugiye kuguha umwanya urebane na bariya bagabo bari hariya kugira ngo turusheho kugenda tumenya ubwema bwawe muri rusange. Ndaza kwihangana ntabwo rwose ndi bwice umusaruro, ko nanjye igitunguru iyo nkikarangishije ibiryo bigahumura neza, ndabizi ko aba ari icy'ingenzi. Musore bakwitane? Amazina banyita Dukunda umwa Amerika. Dukunda umwa Amerika, noneho turagira ngo tuganire by'umwihariko uvuga ubwema bwawe, wivuga imyato, kugira ngo yaba bo muri kumwe mu marushanwa nabo ubwabo babashe kumenya Dukunda umwami ninde, babashe no kumenya ese koko umuntu turimo kuganira nawe ninde. Dukunda umwa Amerika, duhe kuri biografi yawe cyangwa se ku buzima bwawe gatoya kugira ngo tubashe kumenya neza. Ubuzima bwanjye bwite, Dukunda umwa Amerika ni umwana wavukiye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Gashora, akagari ka Kagomasi. Narize sinahirwa, niga amashuri 3 yisumbuye, nza kuza gusoza kwiga njya kwiga imyuga. Mu myuga nize construction, ndaza ku isoko ry'umurimo, ntabwo byampiriye nyoba ku buhinzi. Maze imyaka 5 nkora igikorwa cy'ubuhinzi, ariko ndabona nta kibazo mu buhinzi, ubuzima burakomeza. Haraho navuye, haraho maze kugera, nta kibazo. Eric, noneho kubera iki wahise uyoboka ubuhinzi ndetse ukanavuga uti yaba kora ngo rwose ntababeshye ubuhinzi bwa mbere ikirombe cya Zahabu, wumva ari iki, ari uwuhe mutima wagize watumye winjira mu buhinzi? Ikintu cyatumye nyoboka ubuhinzi, twakundaga kujya gusaba akazi k'ubwubatsi tukakabura, ukaza ugataha ukabona imbuto bikugoye, wakenera inyanya zikaguhenda, wakenera ubutunguru bukaguhenda, mpitamo kubiyoboka. Ndabona wabikora nkabigerageza, bishobora kumpira, ku bw'amahirwe biranampira, nta kibazo, nta kintu ntwaye. Hanyuma noneho reka tuze tureba Eric, wowe ubwawe winjira mu buhinzi bwa mbere, ese amafaranga winjijemo yanganaga iki? Ese yari yavuye hehe? Nakoreye kampani bita Horizon, barampemba
ndagenda njya gukodesha ari 10 ku gishanga nkodesha ari 10 ndazihinga mbona umusaruro ufatika ari 10 ndumara nazikuyemo tone 2 n'igice ngurisha ku giciro cyiza kuri 100 tone 2 z'igice z'iki z'inyanya nazihinze inyanya zikoma tone 2 n'igice ngurisha ku giciro cyiza ngurisha kumva 350 atatu n'itanu nkura harimo miliyoni hafi zi no nta miliyoni yego harimo 1,900 gutyo eh tone 2 n'igice ubwo se tone si 2,800 gutyo yego none suga nta miliyoni irimo no no Hey, ni bare yanje ni mike ya musaza. Tone 2,700. Eh, tone 2,700. Harimo miliyoni turengaho. Eh, ubwo narimbare wenda ku 1,000 sinzi. No, no. Eh. Eh. Komeza. Ubwo mpita mbona nta yindi nzira y'iterambere ryanjye ari ubuhinzi. Kuko nabonaga muri konse byanze. Mpita mbona inzira yanjye ari ubuhinzi y'iterambere ryanjye. Yego. Mpita ku ngunga yanjye. Ubwo nahise mva kuri R10 njya kuri R20. Mpita mpinga ibitunguru. Minzi bitunguru sinakubitana sezo igitunguru kirera ariko cyo tugisha amafaranga 150 yego ubwo ndadawuninga gakye ujya hasi njya hasi ariko sinacika intege mpita mpinga amashu muri za 20 nazikodesheje umwaka mpita mpinga amashu mpinza amashu nkubitana n'isoko nyagemura igako nyagemura igako amashamvira amvira amafaranga kweri kona ku 1,900 urumva na agashoro kari kabonetse kari kabonetse yego ndongera mpinga inyanya mpinza inyanya none ndavutuza zo ntabwo nabashije kumenya byavuye uko nago ngushije ku biro nagurishije ku dutebo yego hari abanyonzi bajya n'iyanya Kigali yarazana agatebo agapakira agatebo agapakiraga bitanu ubwo urumva ntabwo nabashije kumenya ngo habe miro bingi ariko ko mbere niwe wayitago bibarira kuno nahitaga mbaro gatebo nyine nkabari cyaho kagenda agacaka agenda nanjye kansigira umufungo nkashyira ku ikofi yego yego ubwo icyo gizo nyanya zabikuyemo nkangara eh nazikiwe miliyoni igice sha umusa nazikiwe miliyoni igice mpitangura ikibanza cy'umbi 600 eh ndongera ndahinga eh mpitaminga ubwo nakoze rotasiyo mpita ncishamo imyaka isanzwe ibigori kugira ngo muhe yego mpita ncishamo ibigori birera neza ntago nabisaruye nabigushije bihagaze mu murima mbigusha n'abantu ba bajya kubyotsa bisanzwe mbigusha bisanzwe ngusha 1,800 yego mpita mpinga ibitunguru mpinze ibitunguru birampira nsaro ya tone 3 n'igice yego ikira amafaranga 150 eh umva ko ubuhinzi bwari bwakubereza eh bwa bwambereza aho ubwo mpita ngenda ngura amabati na booking hariya ndituriza nongera nsura mu buhinzi mpita mpinga inyanya nanone kuko nabonye ari igihingwa cyiza cyane nta nubwo nazitererana reka wabibonye ko no mu bihingwa mfite zirimo kabisa wabibonye abantu barimo kureba imbere yacu kabisa mu kandi turajya no kwitaho izo turi gusarura bahantu ziri zirasa neza cyane ubundi ubu ngubu ikintu navuga twebwe hano turi mu biryo kubera ko turava ku gitunguru inyanya ngiziriya umuteje urahari ewa ni ibintu bose bivuze ngo imboga tuzirimo bakubwira se iki nta kintu baza bakubwira yego ubwo mpinze inyanya nahinze ibitunguru nabikubwiye nkoramo amafaranga amwe nyagura amabati ndayinyasubiza muhinzi bw'inyanya ubuhinzi bw'inyanya burampira nabwo ntabwo bwanyangiye bwarampiriye ndongera nsarura ku butebo ku biro ntibyari bikunze ko yigara hindutse ndongera nsarura ku butebo nkuramo miliyoni 1,250,000 mpita mva kuri zahari 20 nakodesheje umwaka noneho mpita njya kuri endi megitari nkodesha ari 50 nkodesha ari 50 nkodesha ari 50 mpita nongera ncishamo inyanya nkubitana n'icyorezo hari indwara bita iyababa iraza irandambika kubera ko twakoresha umwaka rero yarandambitse ushyiramo ibindi kuko afataga amafaranga harimo najyanagamo nateganya ko ejo hazaza ubuzima bwahinduka nkava mu buhinzi nkajya ahandi hantu nkajya kwizigamira nkora kuri bwa bwizigame bwanjye konti ndayivida ndagaruka nshyiramo ibindi yego nahise nongera nkubitamo amashunzi ko ryasokora igihari birangiye isoko rimbihanye ariko yeze birangiye ari imbihanye nkajya nyaranguza abahinzi batandukanye aho bita za nyabagendwa za gashora zari ziyena zaramiro bakazi shobora kayitwara 100 irya 50 irya 80 bakabara ukarwana nuko udahomba ehana nkarwana nuko nasubira hasi ngo nsubire kwegura niva hanimanitse nushaka ndaza kwikwereka n'umwiko nsubire kubyegura ubwo nkura 1,500 muri ayo mashu nkuyemo 5,000 mpita tuba tubonye umuntu uza
avuga iby'imiteja ukuntu ari myiza muri make bayitaka. Ya nabantu rero imiteja ntago napfa kwihoramo direct. Mpita mpinga ari eshanu z'imiteja za test. Nshaka kureba umuteja ni iki, imbuto iboneka gute, ese ubundi risike za umuteja ni izihe, urwara iki, ukeneye iki kwego umusaruro, ese iyo ubuze ibi bigenda bite? Yego. Fata ari eshanu z'imiteja ndazihinga nzikuramo ibiro 800. Ntago nahise mbona umuntu uzitwara nazigwishije ku isoko risanzwe za Nyabugogo ikiro wampaye amafaranga 35. Yego. Ubwo nkuye muri ya miteja mpita nsubizamo inyanya zisanzwe. Umuteja nawo warakungukiye ariko? Eh, waranyungukiye birumvikana, waranyungukiye mpita nsubizamo inyanya. Nsubijemo inyanya zirankundira zirera mpita nzigurisha buhagaze. Buhagaze ta miliyoni 2. Bampa miliyoni 2 mpita mfatamo miliyoni 1 ndagenda nshyara ku konti. Indi ndaza mpita mba kuri za ari 50 mpita nkodesha hegitari yose. Urabona kuva aha kugera ruguru iriya. Nta kintu waza umbwira. Kugera ku muhanda na rutoki ubona. Reka. Eh. Ni hatari. Ubwo mpita nkodesha iyo hegitari. Maze kuyikodesha nkubitamo ibitunguru. Nta bindi bingonda guhinga cyane ubutunguru, inyanya. Niwo muteja iyo bibaye ngombwa. Aha. Ubutubwi buzima bwawe Eric. Noneho reka turebe, ese noneho muri ubu buhinzi bwose ugenda ukora umunsi ku munsi, ni irihe koranabuhanga wifashisha kugira ngo ubashe kubona umusaruro mwiza nk'uko wakomeje kugenda ubitubwira? Ikoranabuhanga nifashisha kugira mbashe kubona umusaruro mwiza ntarindi. Mbere na mbere ni ukwegera abantu babisobanukiwe, ukirinda kwigira umuntu uzi ibintu. Wahura n'indwara akabona udahuye nawe bwa mbere, gusa ukajya kumva ngo nimba nabajije uyu akambwira ko iyi ari miridiyu, uyu akambwira ko ari yababa, ese iyo ndwara ni imwe cyangwa buri mwese yitwa ukwayo? Nkava kuri uyu nkajya kuri uyu nkajya no kuri iyi, igisubizo bampaye ndagikombina. Haba se uyambwiye ko ndi butere detani, uyambwiye ko ntera demire, uyambwiye ko ntera asikopo, ari uyu n'uyu ufite ukuri ninde? Ubwo mpera kwambwira Rudomire kuko nanjye yumva mfiteho amakuru, mpera kwambwira Rudomire nkatera Rudomire yakanga ntibura mushaka ko yarahuye na yaha naha, nkaza nkatera ya sikopo. Ubwo iyo bihindutse mpita mbona ko umuti uzahangana ya ndwara uwuhe ari ya sikopo nateye kuri Rudomire byanze. Ubwo ikoranabuhanga ifashe ryo nta handi rikura, ni ukubikura mu bantu gusa. No kubikura mu bantu. Uburyo bw'ubu buhinzi se bwo buriya ntabwo ari ikoranabuhanga, uburyo bwo kuhira byose wifashisha iki? Ubwo ikoranabuhanga mbaje mu buhinzi wari kumbaza ngo ese uhira gute? Ngewe ikibazo ntakikubajije kandi byose bikubiyemo. Ubwo ahubwo njye ndagukopeje kugira ngo mbone amanota meza. Kugira ngo ubashe kubona umusaruro bigusaba gutegura ubutaka neza. Urabona uko ubutunguru buteguye ku mitabo. Hari ukuntu ushobora gutegura imitabo ntuyitege ngo uyishyiremo inzira, ntibabone ukuntu habagara ubutunguru teyari ubagara agakandagira. Urabona ko arabuza gukandagira, ubagara agakandagira, akandagira ibitunguru bibiri bitatu, ubwo urumva aho uba ugiye. Guhinga neza ni uguhinga ku mitabo kandi ugatega amazi, ugatera ku murongo, nicyo kintu kigufasha kubona umusaruro. Iyo wateye neza ku murongo ugahinga neza ku mitabo, icyo kintu nagishikariza abantu ko bazagikora cyane. Ukita ku gihingwa, ukagihinga neza, ugatunganya ubutaka neza. Mbere na mbere wifashisha imborera, mbere y'imvaruganda ni nziza, ariko wifashisha imborera kuko iragufasha mu butaka bwawe. Hanyuma turacyari mu kiganiro cyacu. Ikiganiro ni Zahabu ya twese, aho turimo gukomeza tugenda tuganira n'urubyiruko rugiye rutandukanye. Yewe aho turimo kuganira n'urubyiruko ruhatanira kuba indashyikirwa mu ntara yose y'Uburasirazuba, ariko tubabwira ngo namwe aho muri mu zindi ntara mushonje muyishiwe rwose, yaba Amajyaruguru, Amajyepfo, Burengerazuba, Umujyi wa Kigali, mwese tuzabageraho kugira ngo turusheho kugenda duteza imbere urubyiruko by'umwihariko ruri mu buhinzi. Turacyakomeje na Eric, aho arimo kudusobanurira byinshi ku buhinzi bwe. Eric, nahita ngaruka na none nibariza ikibazo mvugani, ese noneho wumva ari uno mushinga wawe w'ubuhinzi waba waraciye ubushomeri aho utuye ndetse n'aho ukorera muri rusange? Uyu mushinga wanjye icyatumye ukunda cyane kurusha ibindi, uramfasha, ugafasha n'abaturanyi, ugafasha n'igihugu muri rusange. Nimba mpinzi ibitunguru, umuturanyi ntago ari bukibone kure, araza akigure ajye kugiteka, ubu bibe murenze gukora urugendo rujya kugishaka ahantu kure. Ikindi biribuze kumfasha cyangwa se gufasha abaturage,
hano nkoresha amakozi nuko muje musanga batashye mubonye ahantu bakoze hano mu nyanya mfata mfata rwa rubyuko rwa gafasha umwanya wo kuzera muzi ko turi mu gihe cya covid amashuri mabizi arafunze wa mwanya kwe gutakaza ajya kumwe bya bwenge ntaga ubona ngiye mitamu booking amufata nkamuza ngo ngino guhakazi ejo jo bundi amashuri yafungura nubu nkuye 1010 urabubonye urabubonye jado poche abana babyora guha minesa ari kubona nakanushya ku ikofi nimba uki muri primaire uraboneka yi ubwo nkabafata ababyeyi nuko abwira nti bashaka gufungura ejo cyangwa ejo bundi ntawe uzizarangirira ushaka kudafite ibintu bivale ariko nuza nkagufata nkaguhemba 800 ugakora iminsi 5 ni 400 nidukora n'ukwezi urumva sarera hantiri ubwo nimba covid imaze amezi 3 byanze bikunze nubahojeze neza ufite minivale y'umwana eh ubwo fite n'abakozi bahora babona bariya buri abara bahemberwa ukwezi ni 3 eh bahemberwa ukwezi umwahagaze 1045 1045 n'ese umutekinisi barimo gusaba kuvomerera 1060 ah yego kuko kozi bawe barakaze kuvomera abantu tekinike nuko muteza bari kuhi ariko nubu ngubu nimushaka batsa moteri afata amazi murebe hari uryo ufata amazi uri mu gihingwa ukayatera nabi akarandura igihingwa ugahomba amazutu iri kuyazamura ugahomba umukozi uri kuvomera ugahomba nayo amazi ugahomba n'ubutaka bwawe bugiye ariko iyo ufite umutekinisi ubisobanukiwe afata amazi neza akamanuka nk'imvura wayibonye mu miteja ahantu bavomereye wagenda ubona wasanga umuteja wavunitse yego ni indi tekinoloji yo kuvomera umuteja udakoresha springa ukanze umupira ntaje umuteja uvunika kandi ari igishimbo cyoroshye niyo mpamvu nawe uvuga tereka mu kubite 60 cm ziwe nawe ukurumva inani mu itembe ry'ubuhinzi hagize umuntu umugutwara wabugeze gute waburaburije wabukuye yego turacyakomeje n'ikiganiro cyacu noneho nakwibariza ese wumva uburyo bw'umusaruro wawe wagiye ubucamo mu buryo butandukanye reka ariko ubundi wewe wumva nko mu kwezi winjiza amafaranga angahe aturutse mu musaruro wawe ndetse uhite unakomereza utubwira ibyo wakuye mu buhinzi twebwe umusaruro w'ubuhinzi ntago tubara ku kwezi tubara ku gihembwe ahubwo ubonetse mu gihembwe ugahita ubudiviza n'ukwezi ukabona ku kwezi nakaba inkoreya mbaye mfite akazi runaka yego ibyo bari byo dusobanura bo mu gihembwe nahinze neza nkabona isoko ku gihe ninjiza miliyoni imwe n'igice na miliyoni imwe yego ubwo ufasha amafaranga ukagabanya n'ukwezi urumva ndi mu 1400 by'umushahara kabisa yego noneho warangiza ya miliyoni imwe n'igice ninjije nkabarase nakosomwe iki nabigenje nte byose bikombinye nakawe ninjije muri 200 yego ubwo imwe n'igice mbaze nibyo ngomba kubukinga ni inyungu yange igomba kuvamo ikamfasha gukora ibindi yego hanyuma none uwungutse iki wakuyemo iki eh kintu nakoze ninje mu buhinzi na ninje mu buhinzi nabwiye ko nari umufundi nta kintu nari ndiho kwari kugenda ntege indege nko kose mva bavuga eh ndagenda ninja mu buhinzi ngura ikibanza cya mbere ngura icya kabiri ndanacyubaka inzu ntago ndayisukura ariko byanze bikunze nabyo bizaza kuko ndateganya kuyagura uko ingana ikaba nini kandi gasa neza turi buhageye murahabona ndi no kwaza mu twanike isiku ruhande nako tuzazamuka ubwo urumva haraho nageze eh hanyuma wari ugikomeza yego nari nkikomeza nabwo nakuzi banza bibiri kimwe hacyubaka ikindi kirawo kirabuka inzu ukuntu eh mbona gafana kuri konte nkabona mu rugaho nta kibazo umva ibintu ni uburyo yego ndumva rero nta kintu nashinze ubuhinzi okay hanyuma umva umutungo wawe wose nyine ukesha ubwo buhinzi bwawe uri umutungo wawe urangaritse umutungo wa nani umutungo nkesha ubuhinzi wose nk'ukombinye ari byo ntunze ari biri mu butaka byanze bikunze nta gushaka kujya munsi ya miliyoni 8 yego hanyuma uramutse ubaye indashyikirwa mu ntara yose y'Uburasirazuba ukatoranywa ugahiga abandi wumva ari iki wakora cyakangura urubyiruko ikintu nakora mbaye indashyikirwa mbere na mbere nabashishikariza gukunda akazi nicyo kintu cya mbere nakora umuntu wese unganye nkamwumvisha ko atagomba gusuzugura akazi urabona ukuntu nsa ubu rutomse dukubitanye nati suye wabati umutipe no ndo mukishanga wa ti wa pete ntagariwe ni uzo nsanze mu miti nsanze ni mukazi nta kintu wazungiye ubwanwa nawe utuze se wazungiye kana na washe ubwo na shikaze rubyiruko koko tagomba kuba mifuka kuko ejo sinone
kandi bucya bwitwa ejo iyo ukoze mu mfuka uyu munsi ejo bakora mu mfuka wa undi utawukozemo naba yagiye mu kiyede araba yabonye cya tanu agende naba afite umutima wo kuzigama y'igihumbi 5 zigame urumva iminsi ibimara ukoze mu mfuka araba yariye neza yana bize cya gihumbi ejo nadakora ariye cya gihumbi wowe bibaza kukubyara ubusambo ariko na nageze kweza urubyiruko muri make nkarwereka ni iki mwakora kujya mutera imbere nge nkabereka inzira y'iterambere ahubwo nahere kuri R10 wowe wahera kuri imwe nahere kuri R10 kuko nakora amafaranga mu gifundi wowe uri umuyede wenda hera kuri imwe umpamagara nze nkubera umujyanama nibiba ngombwa umushara wa nane umusaruro nubona uri mu cyo utagera ku isoko wifashije nge ufite mwinshi ushyirireho umusaruro wawe ugende ejo nukuramo ikintu kazamuka bizaba bimfashije nzaba nkuciye ku itabi nkuciye ku nzoga nkuciye ku buraya nkuciye no guhotera abana b'abandi kuko umwanya uzafata wowe kunywa ibiyobyabwenge ugafata umwanya wo kujya kunywa inzoga uzavayo wanywa ibyayura mutwe warangiye nuhura n'akana wumve ko naruzo ngwe burangiye kuko abuzo kwishyura indaya hey. Ubwo rero ni iki nakora urubyiruko kushikaza gukunda umurimo kandi ntabwo kuko ikintu bita ndacyari muto icyo gikuru ubutindi mu rubyiruko iyo wifana ngiye mfite imyaka 20 ngo urayakize afite 40 uzakijwe n'iki wenda yagiye akora booking ageze cyo gukusanya umusaruro we ngarebe icyo wamubyari wabona guza imodoka yo kwigenderamo ngese ngakucya guza imodoka ashaje kandi yatangiye akiri muto abika igihumbi ageze kuri miliyoni aguza akabanza ka miliyoni ejo haci igikorwa remezo kimukuse miliyoni 5 ahise gura ivati ya miliyoni 2 yo kwigenderamo asiganye miliyoni 3 zo kwirira wangiza ngo ndacyari muto we yakuzera koza ngane iki se eh ubwo rero nabashishikaza kwikuramo ijambo ndacyari muto ngo niterambere ndacyari muto ni ubutindi umva ko imyaka yose urimo imyaka yawe y'ubukuru ufite wujuje niyo myaka yawe yo gukora niyo myaka yo gukora kandi nkabwe ntibajye babera amaso leta hari nk'igikorwa dukora hari gishobora kuba iyo tugiye nko gutera ushobora kuba ngo umuhinzi ari kumpenda gutera ikigo ni 800 nimfata umwana w'imyaka 10 igitunguru ashobora kugitera nashobora kugitera nka 200 nka rekipera andi 200 ni guhemba umuntu mukuru sindambonye inyungu ariko se ya nyungu ugize aka kazi ukoresha abamwana gakwiriye banzure baragakwiriye yakabaye ari turi muri covid yakabaye gusura amakaye ufasha umwanya wo kushukisha amafaranga teyari umwishe mu mutwe ubwo bafasha leta kureba abantu nkabo bakoresha abana bakiri bato kandi bagakunda n'umurimo nta kindi nabashishikaza ni ugukunda umurimo Eric urakoze cyane ku bw'ubujyanama utanze reka tugushimire ku kiganiro cyiza tugiranye murakoze namwe kutugana turabashimira kuko iyo muje gutya tugatanga ikiganiro nk'iki ngiki umuntu abasha kumva ko hari agomba kuva n'agomba kugera mu gihe cyose akoresheje imbaraga ze njye mbatumye ku rubyiruko kugira mu rubwire ngo mukore imwe imbaraga z'igihugu dufite imbaraga zawe nuzibika ntabwo ku isoko tubona urunyarwo kurya ntitubona urutunguru ntabwo tubona umuteja kuko wazibitse ntabwo tubona amashora hari imishi ifite nk'ibiro nka 5 uragira ukareta gutyo ukareba ukuntu urengana ubwo nubire kipera y'amaboko uragenda Eric reka tugushimire cyane kandi nshimira Yusuf kuri kamera nshimira namwe mwese mukurikiye BTN TV mbabwira ngo ngende Imana na Jean Paul tubabwira ngo ibiganiro byacu birakomeza twari mu marushanwa y'urubyiruko rukora ubuhinzi mu ntara yose y'Uburasirazuba twari tukiri mu karere ka Bugesera bye bye ciao ciao ngende Imana na Jean Paul Imana ikomeze ibahe umugisha